Ni irushanwa rero riba buri mwaka aho nyine mu gihugu hatorwa umukobwa wahize abandi mu bwiza ndetse no mu mushinga, ndetse hagatorwa nabo bita ibisonga cyangwa se abamwungirije. Wabaye missRWANDA2021 rero aho manda ye irangiye, hakaba hagiye gutorwa umushyashya wawe 2022. Yes, hanyuma rero missRWANDA2022 nyine ikaba yamaze gutangira ndetse yamaze no kwitabirwa n'abakobwa 23 aho berekeje mu ntara y'Amajyaruguru. Uko byari byifashe nuko rero habanzaga cyangwa se wabanzaga kuba waripimishije COVID-19 ndetse waranipimishije, ubundi wamara kuzuza ibisabwa nk'uko amategeko n'amabwiriza agenga irushanwa abiteganya, ukagenda ugaca imbere y'akanama nkemurampaka. Yes, ngewe nitwa JC, iyi ni MTV mwarimu TV, nkaba ngira ngo rero urebe bamwe mu bakobwa bamwe mu bakobwa nyine bitabiriye irushanwa rya missRWANDA2022 aho riri kubera i Musanze. Yes, haba nakubwira ngo komeza urebe video zacu ndetse unakandi subscribe niba utarabikora, kugira ngo utahane dushyiraho izindi video ube uwa mbere mu kuzibona. Yes, hanyuma rero bakaba bahagurukiye nyine kwa makuza berekeza mu ntara y'Amajyaruguru uko uza kubibona. Yes, nitwa JC, reka nkwereke uko byari byifashe. Yes, nuko nguko rero missRWANDA2022 ihagaze ndetse ipanze, ikaba nyine yariri cyangwa se yari yatangiriye mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze. Hakaba rero uyu munsi yitabiriwe cyangwa se missRWANDA nyine yamaze gutangizwa n'abakobwa 43 muri 51 bari babaye selected. Yes, njyewe nitwa JC, uri kuri MTV mwarimu TV. Komeza urebe video zacu ndetse unakande subscribe, ukande share, like ndetse na comment y'ibyo ubona twavugurura cyangwa twakora byimazeyo. Ngiyo nitwa JC, ibiganiro nakagaruka. Komeza uryoherwe na video zacu kuri MTV mwarimu TV, naho ubutaha.